Umugoroba mwiza cyangwa igitondo cyiza bitewe n'aho uherereye, Imana iguhe umugisha, ineza y'Imana ikomeho. Ndagira ngo dusenge, utasenze ntushobora gukiranuka. Mu isengesho honyine niho hava gukiranuka. Udahoze imbere y'Imana ntushobora gukiranuka, kuko gukiranuka kuva imbere y'Imana gusa. Mu guhora imbere y'Imana, mu guhora usenga, mu guhora winginga, mu guhora ubwira Imana ati nyeza, yenda naba nanduye, nkaba ntari no kubyibuka, umucyo wawe numurikire kugira ngo mbashe kubona icyaha cyose nakoze, agatashye kose kangiyeho. Muri uko guhora wiyejesha gusenga mu isengesho imbere y'Imana niho honyine uzakura gukiranuka. Ndagira ngo nkubwire ngo mu gihe wasenze ugahora usenga ubudasiba, ntabwo icyaha cyakugeraho, ntabwo cyabona inzira. Uwiteka Mana yacu, Imana isumba byose, Imana ikomeye, nyir'icyubahiro cyose no gukomera no guhimbazwa, turagushimye kubw'imbabazi zawe n'ubuntu bwawe bituma tudashiraho. Waratwimanye Nyagasani, byari kuduhitana byari bihari. Uhabwe icyubahiro Mana yacu, zikurinda, urahambaye, utwitaho, uratugaburira, ukatwambika. Turagushimye, wadutambukije byinshi byari kuduhitana. Uwiteka, hari ibyatugezeho ariko ntibyaduhitana ngo dupfe. Turagushimye, uhabwe icyubahiro. Hari ibigoyi by'umwanzi byinshi yaduteze, Uwiteka uratwimana. Hari amarozi, hari ibyo twatambutse, hari ibyo twariye, ariko waratwimanye Mwami Imana. Wanze Nyagasani ko twakorwa n'isoni, wanze ko umwanzi yavugiriza impundu kunesha. Turagushimye Nyaguhora ku ngoma, uduha n'agakiza, uduha kukumenya. Uhabwe icyubahiro Mana yacu, turakwinginze Nyaguhora ku ngoma we, umucyo wawe nutumurikire, aho icyaha cyose kiri kigaragare, maze Nyagasani inzu yawe ariyo mitima yacu ibikubuye isa neza, maze Nyagasani winjiremo, ubwami bwawe buze muri twe Mwami Imana. Turakwinginze, tubabarire kuvuga nabi, dayimoni wo kuvuga nabi ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Tubabarire igomwa, dayimoni w'igomwa ndakwirukanye mu izina rya Yesu. Tubabarire kunegura, dayimoni yo kunegura ndakwirukanye mu izina rya Yesu. Tubabarire ishyari, dayimoni w'ishyari ndakwirukanye mu izina rya Yesu. Tubabarire ubusambanyi, dayimoni y'ubusambanyi ndakwirukanye mu izina rya Yesu. Tubabarire kwishima abandi tukabishima hejuru, dayimoni dutera kwishima abandi hejuru mu gihe bahuye n'ibibazo, ndakwirukanye mu izina rya Yesu. Tubabarire kubeshya, dayimoni yo kubeshya ndakwirukanye mu izina rya Yesu. Tubabarire uburiganya, dayimoni y'uburiganya ndakwirukanye mu izina rya Yesu. Tubabarire icyaha cyose Mwami Imana, ndakwinginze tumurikire, umucyo wawe nufate buri muntu wese, aho icyaha kiri cyose kigaragare. Turashaka gukiranuka, gukiranuka kuva imbere yawe gusa, niko ijambo ryawe rivuga. Turashaka gukiranuka Nyaguhora ku ngoma, turakwinginze. Dawidi yaracumuye muri Zaburi ya 51, arangije gusaba imbabazi, arangije ahungira ku mavi imbere yawe, aravuga ngo Mana umbabarire kubw'imbabazi zawe, kubw'imbabazi zawe nyinshi usibanganye ibicumuro byanjye. Mana nanjye sibanganye ibicumuro byanjye, ndakwinginze kubw'imbabazi zawe nyinshi unyuhagire rwose gukiranirwa kwanjye, unyeze unkureho ibyaha byanjye byose Mana, kuko nzi ibicumuro byanjye. Ibyaha byanjye biri imbere yanjye iteka.
Data tubabarire twese ntawe uyobewe ibicumuro bye, Uwiteka twe korosaho, uhisha ibicumuro bye ntago azagubwa neza. Data rero duhishurire, umucyo wawe nukomeze utumurikire, icyo twibuka cyose turacyihana. Data turakwinginze, nta na kimwe dushaka gusigarana. Data mwiza, Dawidi aravuga ngo ni wowe ubwawe nacumuyeho, nakoze ibyangwa n'amaso yawe. Byabereye bityo kugira ngo uboneke gukiranuka nuvuga, kandi biboneke ko uboneye nuca urubanza. Dore naremanywe gukiranirwa, mu byaha nimwo mama yambyariye, kuva tukivuka ducumura Mwami Imana. Turakwinginze nyaguhora ku ngoma, kugira ngo twezeho icyaha cyose n'akarande, maze Nyagasani tube abana bawe by'ukuri, tube ibyaremwe bishya. Dore ushaka ukuri ko mu mutima hataboneka, uzahamenyesha ubwenge. Unyejeshe Ezobu ndera, unyuhagire ndaba umweru ndusha urubura. Unyumvishe umunezero n'ibyishimo, kugira ngo amagufa wavunye yishime. Hisha amaso yawe ibyaha byanjye, usibanganye ibicumuro byanjye byose Mana. Undeme mu mutima wera, ayi Data tureme mu mutima wera, dukure mu mutima wanduye, turashaka umutima wera. Ijambo ryawe nk'uko ritubwira ngo tubabera nk'uko waduhamagaye ari uwera, kuko tukwita ngo uri Data, umwana agomba gusa na se. Turashaka kubabera nk'uko wera. Mwami Imana ishobora byose, unsubize mu mutima ukomeye. Data dukomeze, twakomezwa nawe, duha umutima ukomeye. Data ntunkureho amaso yawe, ntunkureho umwuka wawe wera. Wavuze yuko utazigera wima umwuka wera bamugusabye. Mana duha umwuka wera, duhishurira, twigisha inzira zawe, inzira zo kwera, inzira zo gukiranuka. Mwami Imana ntuntekure amaso yawe, Uwiteka we ntunkureho umwuka wawe wera, unsubizemo kunezezwa n'agakiza kawe, unkomereshe umutima wemera. Nibwo nzigisha inzira zawe abacumura, abanyabyaha baguhindukirire. Mana niwe Mana y'agakiza kanjye, Mana yacu, Mana nziza. Nk'uko wababariye Dawidi, natwe tubabarire, nyaguhora ku ngoma, Mana isumba byose. Ndakwinginze, erega ni ukuri ntago wishimira ibitambo. Data, Dawidi aravuga ngo ntiwishimire ibitambo, yaba ari ibitambo ababiguhaye. Ntunezererwa ibitambo byokejwe, ahubwo ibitambo Imana ishima ni umutima umenetse. Imitima yacu imenekeye imbere yawe Mana, ntacyo dushaka gusiga na kimwe. Turashanyaguza imbaraga z'icyaha, imbaraga za Satani, imbaraga z'abadayimoni. Ubutware bwa Satani ndabutwitse mu izina rya Yesu. Ndatwika icyaha n'umuzi wacyo mu izina rya Yesu. Ndatwika ikitavuga Imana cyose kimvemo mu izina rya Yesu, maze ubwami bwawe buze muri jye, maze ubwami bwawe buganze. Ni ubwami bw'amahoro, n'ubwo gukiranuka. Ndashaka gukiranuka kuva ahera hawe Mana yanjye, Mana nziza. Erega umutima umenetse ntuzawusuzugura. Niwe ushaka umutima umenetse. Imitima yacu imenekeye imbere yawe Mana y'agakiza kacu. Turakwinginze utwemere, turakwinginze utweze, utekure ibicumuro byacu nk'uko iburasirazuba hitaruye iburengerazuba. Turakwinginze, imva ya Yesu irarangaye, ngo ujye mu ibyaha byacu byose. Mu izina rya Yesu Kristo tubabarire ubwacu, tubabarire kubw'imiryango. Turakwinginze, tubabarire kubw'igihugu cyacu. Twese utwejeshe amaraso ya Yesu Kristo, ibyaha byacu bijye mu mva ya Yesu irangaye, bibura iherezo. Mu izina rya Yesu Kristo turashaka kugira ngo tweze rwose twishimire. Uwiteka Mwami Imana, nureba mu isi ubashe kutubona. Turakwinginze utwishimire,
kuko abera bo mu isi nizo mfura wishimira mwami Imana. Turakwinginze amaso yawe ahora areba umukiranutsi, amaso yawe aduhoreho, amaso yawe ahore ku gihugu cyacu. Turakwinginze turihana, nyaguhora ku ngoma we. Daniyeli igihe yasengaga ntiyigeze yisengera we ubwe wenyine, yaravuze ati twagucumuyeho, twe n'ubwoko bwacu twagucumuyeho. Uramwumva, natwe n'ubwoko bwacu twagucumuyeho. Turakwinginze utubabarire, turakwinginze amaraso ya Yesu Kristo atweza, adutunganye, adukureho icyaha cyose, adukureho inenge yose mu izina rya Yesu Kristo. Turakwinginga Mana yacu, tubabarire kubw'abana bacu. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, Yobu ubwo yihanaga yaravugaga ati ahari abana banjye baba bacumuye, agatamba ibitambo, atambira umuryango, atambira abana, niko natwe tuzamuye isengesho kubw'abana bacu. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, abana bacu baba abana b'umugisha. Ndakwinginze nyaguhora ku ngoma, ibyabajyanaga kure byose Nyagasani ndakwinginze watandukanye nabyo mu izina rya Yesu Kristo. Bakure bagukorera, baguhesha icyubahiro. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, nta mugayo bafite mu maso yawe. Amaraso ya Yesu Kristo abatwikira, babera uburinzi. Icyabahagurukira cyose ugihagurukire, icyabarwanya cyose ukirwanye, ubarinde igicumuro cyose mu izina rya Yesu. Wagotesheje umuriro w'Imana, utwika ukongora abadayimoni b'icyaha ntibabegere mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka nyiringabo, erega data uhora ukereye kutubabarira, erega imbabazi zawe ntizigire iherezo, erega imbabazi zawe ntawazirondora. Nyaguhora ku ngoma we, twizeye kutubabariye, twizeye kutwumvise mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'icyaha, imbaraga z'abadayimoni zose ntizizatugarukeho na rimwe. Umuriro wawe utugote, utwike dayimoni yose kugira ngo itatugaruka ikaducumuza mu izina rya Yesu Kristo. Data dukomereze mu masengesho, Data tugoteshe gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Data dukomereze ku mavi, niho honyine hava gukiranuka. Hadukomereze mwami Imana, tukomeresha imbaraga z'umwuka, duha umwuka wawe wera, duha imbaraga zo gusenga, duha imbaraga z'ijambo. Dusome ijambo ryawe, uryandike mu nkingi z'imitima yacu. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, ikizira cyose ntikitwegere, indwara yose ntitwegere mu izina rya Yesu Kristo. Abadayimoni b'uburwayi ndabirukanye mu izina rya Yesu, abadayimoni b'urupfu ndabirukanye mu izina rya Yesu, abadayimoni b'inyatsi ndabirukanye mu izina rya Yesu, abadayimoni b'ubukene ndabirukanye mu izina rya Yesu. Mwuka mubi wose waducumuza ndawirukanye mu izina rya Yesu. Imbaraga z'umwijima zifunga ikirere ndazirukanye mu izina rya Yesu. Uwiteka ijuru ridukingukire, Uwiteka ujye utuvubira imvura mu gihe cyayo. Uwiteka mwami Imana uduhe iterambere mu gihugu cyacu. Uwiteka mwami Imana uduhe iterambere mu buryo bw'umwuka n'ibifatika. Turakwinginze nyaguhora ku ngoma, ubuzima bwo kwizengurukaho turabwanze, turabwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Ubwami bwawe nibuze muri twe, turabuhamagaye. Ubwa Satani burirukanse, burahiye mu izina rya Yesu. Satani ndagutwitse, ndagutwitse n'abadayimoni mu izina rya Yesu. Mwami Imana uganze, ingoma yawe ni ibihe bidashira, ingoma yawe ihoreho. Uwiteka Nyagasani uhoreho. Turakuramya mwami Imana, turagusingiza. Ni wowe Mana yonyine, nta yindi Mana ibaho, nta wakubanjirije, nta uzaguheruka. Uri Imana Jehova Jire, uri Imana yirongera. O Jehova Rafa, wowe utagira itangiriro n'iherezo, uhimbazwe iteka. Urera, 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 urakiranuka Mana yacu. Oh haleluya, uhimbazwe iteka nyaguhora ku ngoma, kuko wumvise gusenga kwacu,
kuko buri umwe Nyagasani agiye kubona ineza yawe, kuko buri umwe muri twe Nyagasani agiye kubona ibyaha byahunze byamugiye kure. Oh haleluya, urakoze Mana, kuko buri umwe muri twe agiye kubona indwara zakize. Oh haleluya Mana, ushimwe, ni ukuri wumva gusenga. Tugiye kubona impinduka mu bana bacu, tugiye kubona impinduka mu ngo zacu, tugiye kubona impinduka mu gihugu cyacu. Uwiteka, kuko natwe tukwikomejeho, ntituzakuvaho. Twakuvaho tukajya he? Uwiteka Mwami Imana, ntituzava mu masengesho, tuzahora tugusenga. Uwiteka, nk'uko ijambo ryawe rivuga ngo dusenge ubudasiba. Mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, tuzahora tukwinginga, kuko tuzi ko uri Imana yumva kandi uri Imana isubiza. Si ubwa mbere, si ubwa kabiri, usanzwe utwumva, usanzwe udusubiza. N'ubu Nyagasani uradusubiza. Uwiteka uhimbazwe Nyagasani. Muri sambo y'abantu bawe watoranije turimo, kugira ngo tujye dusenga uri mu ijuru, udukirize igihugu. Uwiteka Mwami Imana, amahoro yawe abe mu gihugu cyacu, amahoro yawe abe mu ngo zacu. Uwiteka Nyagasani, ntabwo tuzahwema na gato kugusenga, kuko tujya tugusenga ukatwumva, uradusubiza tukabibona. Uhimbazwe Nyiringabo. Urakoze, uragahora ku ngoma. Urakoze kuko utwumviye, urakoze kuko ubikoze, urakoze ko uturemeye amashimwe, urakoze ko ukijije indwara, urakoze kuko uzi ibitangaza hagati muri twe. Oh haleluya, ushimwe kandi uhabwe icyubahiro. Oh haleluya, umucyo wawe uratugose, umwijima ntuzatugarukaho na rimwe. Mu izina rya Yesu, natwe tuzahora turi imbere yawe ibihe byose, mu izina rya Yesu, amen.